Umunyeshuri wigaga muri kaminuza yiyahuye yiyambura ubuzima, yahoranaga indwara y'agahinda gakabije ariyo bita depression. Uyu musore yiyahuriye muri douche, bivugwa ko yabaga mu nzu y'icyumba kimwe na salo ariko abana na mugenzi we biganaga muri kaminuza, aho bigaga kuri kaminuza ya Yanika Anglican Integrated Polytechnical Coast. Bigo bigaga construction, ibijyanye n'ubwubatsi, ubwo mu magambo meza aribyo mukunda kwita ngo ni munyihanganirwa biranjabutse. Reka dukomeze amakuru yacu. Umunyeshuri wa kaminuza rero witwa James w'imyaka 22 wakabaga mu karere ka Nyanza ariko iwabo akaba ari mu karere ka Rubavu. Ubu ngubu tuvugana nta kiri guhumeka umwuka w'abazima kubera ko yamaze kwiyambura ubuzima yahawe na Rurema akoresheje uburyo bwo kwiyambika umugozi akiyahura. Bamwe mu baturage bavuga ko uyu musore ashobora kuba yabitewe n'agahinda mu gihe abanyeshuri bigana nawe ndetse n'abandi basanzwe ari inshuti z'abaturage n'abaturanyi n'inzego z'igihugu biri mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Haribo ndetse n'urwego rw'igihugu rw'igihugu rwa polisi y'u Rwanda bahise bagera muri kano karere ka Nyanza nk'uko n'amakuru yemejwe n'umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo CP Hassan we. Reka twumve amakuru mu buryo burambuye. Nyakwigendera witwa James Muruki uri mu kigero cy'imyaka 22 ndetse wakomokaga mu karere ka Rubavu, yaracumbitse mu mudugudu wa Mugonzi mu murenge Busesamana mu karere ka Nyanza. Yaracumbitse mu nzu y'icyumba kimwe ndetse na salo aho baganiraga, yabanaga na mugenzi we mu nzu biganaga muri kaminuza. Mugenzi we yabwiye inzego z'ubuyobozi zari ziri hariya ko mu gicuku agana saa 9 yabyutse agiye kunywa amazi avugana na nyakwigendera. Icyakora uriya babanaga ahita asinzira atamenye ibyakurikiyeho. Nyiri igipangu nyakwigendera yaracumbitsemwo yabyutse mu gitondo cyo ku itariki 5 z'ukwezi kwa 10/2025 arebye mu bwogero douche ndetse kuko yaregeranye n'ubwiherero abona nyakwigendera amanitse mu mugozi yapfuye, ariko ahita bimenyesha abandi. Wahaye amakuru igitangazamakuru Umuseke nyesha y'amakuru ndetse yavuze ko inzego zibanze kuva ku rwego rw'akarere kugera ku rwego rw'isibo ndetse n'iz'umutekano bagiye ahabereye ibyo byago by'uriya musore yiyamburiye ubuzima. Uriya muturage yavuze ko nyakwigendera yasize yanditse urupapuro ruvuga ko umuntu ashobora gukora akantu gato kakamuviramwo ikintu kinini, kimwe mu bikekwa ko mu byatumye nyakwigendera yaba yiyahuye ndetse ni indwara y'agahinda gakabije depression. Ibindi byagaragajwe n'uwabanaga na nyakwigendera ndetse n'imiti yajyaga anywa umunsi ku wundi. Nyakwigendera yigaga muri kaminuza mu mwaka wa 2, abo biganaga ndetse n'abaturanyi bageze aho bikekwa ko nyakwigendera yiyahuye. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo CP Kamanzi Hassan yabwiye igitangazamakuru Umuseke ko Ribu na polisi bagiye habereye ibyago inzego z'ubuyobozi kandi zahamagaje iwabo ngo barebe uko byagenze kugira ngo ajye kuba yanashyingurwa. Umugore yaguye mu cyobo ahakorerwa umuhanda ndetse ahita yitaba Imana. Rusizi muri Ruhurura yari kubakwa umuhanda haturaga umurambo w'umugore mu kigero cy'imyaka 34. Abamubonye bavuga ko nta gikozwe ngo ibyo byobo byacukuwe bikorwe cyangwa se bisibwe, haba byatumye harimo n'abandi bazahaburira ubuzima. Ibyo byago byabereye mu mudugudu wa Mongora akagari ka Gatsiro umurenge wa Gihundwe mu gitondo cyo kuri iki cyumweru ku itariki 5 Ukwakira 2025, aho muri Ruhurura ari kubaka umuhanda haturaguwe umurambo w'umukecuru. Amakuru y'uko umukecuru witwa Mukankusi Eliya w'imyaka 34 y'amavuko uri utuye mu mudugudu wa Rubengera ya 2 akagari ka Kagara umurenge wa Gihundwe karere ka Rusizi yaguye muri Ruhurura ndetse yamenyekanye nka saa 12 za mu gitondo. Bamwe mu baturage bari hari ahabereye biriya byago baganiriye n'igitangazamakuru Umuseke ndetse batangaza amazina, bavuga ko batigeze bashaka ko batangaza amazina, bavuga ko bamaze igihe kinini bagaragaza ko babangamiwe n'ibi byobo ndetse bicukurwa muri iyi mihanda n'ibishyirwaho ibimenyetso kandi mu mihanda ikoreshwa n'abaturage benshi bajya mu bice bigiye bitandukanye hano mu karere ka Rusizi. Umwe muri abaturage yagize ati tubangamiwe cyane n'ibi byobo bacukura mu mihanda, ntibashyireho ibimenyetso ndetse n'ibigaragariza abantu ko aho ngaho hari ibyobo. Umunyamakuru w'igitangazamakuru Umuseke wamenye amakuru mu gitangazamakuru Umuseke wamenye ava mu baturage avuga ko baherukaga kubona uriya mukecuru ku itariki 4 Ukwakira 2025 saa 9 z'igicamunsi, bongera kumubona mu gitondo cyo ku itariki 5 Ukwakira 2025 yapfuye nyuma y'umunsi umwe. Ati
asa n'uwaraye yaguyemwo, gusa ntitwabashije kubona abo mu muryango we ngo bagire icyo bavuga. Ubuyobozi bw'umurenge wa Gihundwe bwatangarije igitangazamakuru Umuseke amakuru y'uko uyu mukecuru yasanzwe muri ruhurura ndetse bwayamenye mu gitondo bwahawe n'abajyaga gukina umupira.